Ibihe byiza cyane kuri we turi kumwe kuri Nathanael Afya Bora. Hari amakuru atari meza tugira ngo tubagezeho, ngira ngo mbagezeho y'impanuka ikomeye cyane ibereye mu murenge wa Rubengera mu karere ka Karongi, ahazwi nko ku Rutare rwa Ndaba. Mu by'ukuri ni mu ma saa tatu z'igitondo kuri uyu wa kane. Impanuka yabaye ya kwasiteri ebyiri za sosiyete ya Kivu Belt zagonganye, imwe yamanukaga iva i Kigali indi izamuka ijya i Kigali. Mu by'ukuri ni impanuka bivugwa ko habonetsemo inkomere abantu bakomeretse bagera mu 10, hakomeretse abantu bagera mu 10. Muri abo bantu rero 10 bakomeretse bahise batabarwa mu buryo bwihuse bajyanwa kwa muganga. Rero abandi bagiye bakomereka mu buryo bworoheje nabo bahawe ubufasha bwihuse boherezwa ku bigo nderabuzima. Rero ni impanuka rwose iteye ubwoba, nawe urabona uburyo ki kugira ngo imodoka zijanjagurike gutya. Gusa amahirwe nuko nta yarenze umuhanda, ariko mu by'ukuri kugira ngo imodoka ijanjagurike kuri uru rwego biba byabaye bibi cyane. Rero ngo inzego z'ubuyobozi ndetse abaganga n'inzego z'umutekano mu by'ukuri bahise bihutira gutabara. Nk'uko twari tubivuze, abantu 10 bahise bajyanwa kwa muganga mu buryo bwihuse. Izi mpanuka rero muri iyi minsi ziri kugenda zirushaho kwiyongera. Niba umuntu yakwibaza ati ese ni umuvuduko ukabije, ese ni umuhanda utameze neza? Ariko kuvuga ko ari umuhanda utameze neza aho twaba twibeshye, kuko umuhanda wo muri izi nce umeze neza. Ahubwo wenda twakwibaza tuti ese ni ikosa ry'abashoferi kugira ngo mu by'ukuri bagongane, byagenze gute? Rero urabona ko ni ibintu bibabaje cyane, bibabaje cyane rwose, aho abaturage bagerageje gutabara bagahita bafatanya n'inzego z'umutekano, abaganga bagahita bihutira kujyana aba bantu kwa muganga. Ikindi kintu rero kibabaje mu makuru mbashije gusa nkaho mbona, hari amakuru avuga ko hari harimo umwana w'umuhungu w'umusore yari agiye gusezerana, akaba yari agiye gusezerana ngo mu mujyi wa Kigali, yari agiye mu bukwe mu mujyi wa Kigali, agiye gusezerana. Uwo nawe biravugwa ko yajyanywe muri izo nkomere zari zirembye cyane. Murumva ko ni inkuru ibabaje cyane kandi iteye agahinda mu by'ukuri, ibaye kuri uyu wa kane mu gitondo ku Rutare rwa Ndaba, ahitwa ku Rutare rwa Ndaba, ubwo ni mu murenge wa Rubengera, akarere ka Karongi. Impanuka yabaye saa tatu z'igitondo. Nagira ngo rero aya makuru nawe nyakugerezeho ku gihe, nk'uko twiyemeje kugenda tubagezaho amakuru atandukanye, tubagezaho ibijyanye n'ubuvuzi, uko wakwitwara kwita ku buzima bwawe, uko wagenda witwara ukoresheje ibimera, ibiganiro tugenda tubagezaho by'umuco, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngaho mugire umunsi mwiza, gusa mwibuke gukora subscribe mwebwe bashyashya, hanyuma bayikoze mukore like, musharinge, hanyuma mutwandikire no muri comment. Umunsi mwiza, Imana ibahe umugisha.